What's up guys, iminsi myinshi nk'uko mubizi iyi ni ya YouTube channel yanyu How to Rwanda, aho tubazanira platforms zibyara amafaranga. So uyu munsi nabazaniye iyi ngiyi. Nkuko mubibona iyi bayita Coinbx ikorite ku bantu muzi iyo bita FMS Pay. Iyi bijya gukora kimwe iyo ukoze registration ukinjira ugakora KYC ariyo verification, bakubaza ID, bamara kukubaza ID bakakubaza ifoto front view na back view bya ID yawe, wamara kubishyiramo so bakahita bakubaza na selfie ufashe irangamuntu. So iyo bishyizemo uhita ukanda kuri submit, bifata iminota 10 kugira ngo bakubwire ko abaye verified, cyangwa niba hari icyo utanogeje neza bakakubwira ngo subiramo. So iyi Coinbx iyo ukiyijyamo ukamara gukora KYC, iyo usoje KYC bahita baguha 0.7 by'idolari bingana na coin ya Shiba 25,000. Ni nako bigenda ku muntu wese winjije umurefero wawe. Iyo winjijemo umuntu baguha amadolari 2 kuri uwo muntu winjiyemo, nawe bakamuha 0.7 by'idolari arizo za Shiba 25,000. nuko bikora. So urumva rero ugize timu y'abantu benshi just amafaranga arimo, kandi kubikuza ni nk'ako kanya ni kuri Binance bita bikunda, cyangwa kuri OKX n'izindi nyinshi zirahari nyinshi exchange ushobora kubikuriraho. So twagiye, ikindi nabereka n'uburyo ukoramo register. So ni gute ukora register? Iyo ugiye gukora register ukora kuri link nayibasigiye hasi muri video description, urayibona link iriho. So iyo umaze gukora kuri link ikuzana kuri iyi tab ubona hano, ukahita uza hano handitse register. Iyo umaze kugera hano handitse register, wakozeho uhita uza hano ukuzuza izina ryawe rya mbere ugashyiramo irya kabiri. So tubikore, aya ni amazina yanjye, ugashyiramo hano, hazamo nimero yawe ya telefone, ugakora kuri hano ugahitamo Rwanda. Rwanda 25, ubwo hano uhita ukuraho 0 imbere hagasigara 78. So aho uhita ushyiramo email address yawe, aho ukiriye password, nawe ugakiriye password. Ahangaha kuri referral ID ushyiramo referral code naguhaye hasi muri video description. Muri video description nasizemo link, nsigemo na referral ID ego nazisizeyo, uhita ufata ugashyira hano. Iyo umaze gushyira hano iriya referral ID niyo ituma ubona amadolari 0.7 yawe iyo ukimara gusayininga cyangwa ukimara kwinjiramo muri Coinbx. Wamajije gukreya account, wamajije no gukora iki face verification cyangwa KYC, know your customer. Iyo bisoje uhita ukora kuri hano kuri register, bita birangira. So iyo umaze kwinjiramo recommit signing in, logging in, nimara ku logging in tayari hano njye ninjiyemo. Nkuko mubibona dore za Shiba bazimaye 2,500. Iyo bamaje kuziguha Shiba ngizi 25,000 Shiba bamaye. So ntago ari zo baguha gusa, iyo umaze gukora KYC baguha n'izi coin zi Coinbx ngiyi hano, baguha coin 50, izi Coinbx baguha 50. Ibindi batwerekaho uko ukora KYC uraza ukajya hano ukaza kuri account,
tegereza. Hano urabona ko KYC ngewe iri verified, ariko iyo itari verified uhita ukora hano kuri my profile ugahita uza kuri KYC details, iri approve KYC details. Ubwo uragenda wuzuzamo national ID mu magambo, ushyiramo national ID mu magambo, warangiza ugashyiramo ID yawe, front view ugashyiramo back view, warangiza ugashyiramo na selfie ufite yarangamuntu. So ugasubmitinga, iyo submitinze bahita bakubwira ngo approved. Iyo bakubwiye approved biba byabaye. So ukagaruka hano kuri my profile, hano bihita biba verified identity. Aha KYC wisoje, so ni guhita ubona za coin. So guys, mwakoze cyane kudukurikirana, ntiwibagirwe gukora comment, share, and subscribe. Urabuduteye inkunga, kandi iyi video nuyisangiza abantu benshi urabudufashije. So thanks guys, naho ubutaha mbaha izindi update. Mwakoze cyane.